Ibihe byiza cyane kuri mwese mukomeje kudukurikira, ndabasuje kandi mbifurije ikaze mu biganiro bitandukanye byo kuri Host TV Show. Uyu munsi mu kiganiro cyacu tugiye kugikorera hano I Kigali kuri hoteli yitwa Villa Portofino, iherereye Nyarutarama. Ni hoteli nziza cyane, ushobora gusangaho ibintu byiza byinshi, ushobora guteguriraho ibirori byawe n'ibindi bintu bitandukanye wabihakorera kandi bikagenda neza cyane. Uyu munsi rero mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi ndaza kuza kuba ndi kumwe n'umuntu numubyeyi, numugore kandi numunyamakuru. Akaba ari numubyeyi, numugore. Donc urumva afite inshingano nyinshi cyane. Muramuzi abantu benshi mwagiye mumumenya mu bintu byinshi bitandukanye, mwamenye kuri Radio Rwanda ndetse na televiziyo y'u Rwanda, yitwa Tijara Kabendera. Reka tumuhe ikaze kuri Host TV Show. Ngo ayikaze kuri Host TV Show. Akoze cyane. Ngo ayikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi. Akoze cyane. Hanyuma nari maze muri introduction nimaze kuvuga ngo ndi kumwe n'umuntu ndandanda namufana. Merci. Hari igihe umuntu akora ibintu ahazi ko abandi bantu batagira abantu babikunda benshi, nanjye ndi umwe muri abo ngabo babikunze. Murakoze cyane. Hanyuma muri introduction nari maze gukora, nari maze kuvuga ngo uri umunyamakuru, hanyuma ukaba umugore, ukaba n'umubyeyi. N'inshingano eshatu zose zishobora kuba zitoroshye. Zikora gute? Buri kintu cya mbere ni ukwiha gahunda. Mbere ya byose ni ukumenya ngo buri kimwe cyose kigomba kugira umwanya wacyo. Kuko iyo nicaye nemera ko hari TK, hakaba na Tijara Kabendera. Ni abantu babiri batandukanye ubundi. Who is TK, who is Tijara Kabendera? Iyo ndi muri TK nyine mba TK. Byaba ngombwa ko mba Tijara Kabendera, mama Shiva, mama Nunu, mama Farida. Nkajya muri uwo mujya w'uko ngomba kugera. Ibintu byose bisaba kwiha gahunda, ukipanga buri kimwe cyose kikagira umwanya wacyo. Ntihagire gahunda n'imwe ivangira indi. Biroroshye se? Iyo wamaze kubyiha muri gahunda biroroha, kuko njye mbere y'uko mba umunyamakuru nabanje kuba umubyeyi. Uvuga ngo ninjiye muri career already mfite abana, cyangwa se mfite izo nshingano zo kumenya ngo I have to take care of them. Niba nari mfite inshingano zo kuvuga ngo ni inshingano zanjye, nagombaga guhitamo ndashaka kuba umunyamakuru cyangwa ndashaka kurera. Ariko niba naravuze ni byose birashoboka ko nabifatanya, nahisemo kuvuga nti so ngomba kubikora byose. Kandi byose bikagenda neza, kuko burya kuba umubyeyi si ugutwita ngo ujye kwiseta ubyare. Kuba umubyeyi ni ukurera, kumenya gutanga uburere, kuba wabyaye cyangwa se kuba kuruta n'abagukurikiye. Kandi ndizera yuko ntagiye kwiha amanota ndi umwe mubabasha gutanga uburere. Ntabimenya ngo uyu mwanya ni uwo gutanga uburere kuba nabyaye, nkamenya ngo uyu mwanya ni uwo gukora icyo ngomba gukora. Biraryoshye kubyumva. Biraryoshye kubyumva kubera ko hari muri iyi minsi ukurikije ukuntu ubuzima bumeze, sinzi akazi ni kenshi cyane, buri mubyeyi arimo arahiga kugira ngo nyine abashe kugaburira abana, ariko ugasanga nanone harimo kimwe gipfuye. Icyapfuye cyane, hapfuye uburere bw'abana bacu, kuko nibwo tutahaye agaciro. Ntabwo twabuhaye agaciro, ntabwo njyewe ngiye kugaya wa wundi wabonye umwanya wo kwiga cyangwa se gushakisha akabiha imbaraga. Ariko nanone byangije byinshi, kuko ababyeyi bicaye, abana twarabibagiwe, abana twarabataye, abana ntitubafite. Kuko wenda nanjye hari iyo periode mpura nayo, hari periode mpura nayo kuba ntabasha kubabona. Kuko hari igihe umwana wanjye w'umukobwa uyu mwaka turimo afite imyaka 10, ariko yigeze kunshyira kuri gahunda yo ku giti cye ambwira ati mama ntugomba kuva hano ku cyumweru. Arabintegeka, arabinsaba kandi ndabyubaha. Ubwo ngo byatewe n'iki? Yuko mande tu mande wagomba kuba wigize bizi, kandi ko nkabona nta mwanya, nta mpamvu yo kumwima byibuze amasaha 24. Nawe mande tu Saturday ari ku ishuri, nta kibazo, ngeze mu rugo nimugoroba sometimes yaryamye kubera imihangayiko. Mu gitondo nagenda nkagenda kiryamye, cyangwa we akagenda ngiye ndyamye, tukabona nayo minota mike ya mu gitondo. Ariko yigeze kubimbwira ati ntugomba kuvana ku cyumweru. None hari igihe najyaga ngira akazi ka samedi nijoro, mu by'ukuri ariko nkavunika, numva ndi kuvunika. Ngeze aho ngaho mbona opportunity yuko ushobora kubona uwo twagurana bagakora nijoro, ngakora ku cyumweru ku manywa. So kwa gatandatu ku manywa ngategura ikiganiro cya televiziyo, nkamugeraho bwije, nkaryamaho ku manywa nkajya gukora muri wa mwanya.
arambaza kucyo sige gukora ku cyumweru ku mama ndamusobanurira ndamubwira ati hoya uzagume ku gatandatu n'ijoro ku cyumweru ngenda gushaka keza aho ngo ndavuga ariko se ni kubera iki arambwira ati ku mama uziko ngewe nshobora kumara iminsi 7 ntakubonye urumva ko umwana wageze ahambira icyo kintu umwana y'imyaka 8 cyo gera imyaka 8 cyangwa 7 nahise nigaya ndavuga kubera iki umwana ashobora kunsaba amasaha 28 yo kuboneka kandi ngengira amahirwe yuko ntazerera uvuga kuvuga kuzerera niko akundi warangije gahunda zinza kazi ariko ukavuga uti ndajya mu Kigali runaka ndajya muri ibi ntago ngiye nkunda ku mwanya cyane wenda nabantu banzi tubana tugendana banangira ubuhamya umwanya wanjye nkunda kuhi wanjye nkundi wanjye arantu bajya kunda kunsiza ariko wowe habiki abagira ni inzu nyishyura menshi ngomba kuyisharamo nkayagaruza nkagaruza amafaranga ratase kuri iyo nkabivuga nk'uko ariko ndahakunda nkunda kuvuga niba ntari ku kazi niba ntari mu mihangayiko y'isi ndumva ashaka kwicara iwanjye ariko hari abandi nyine nakakanya gatabonye gato agasimbuza ubukwe ahita gashyiramo ubukwe ahita gashyiramo bridal shower ahita gashyiramo baby shower ahita gashyiramo bagenzi banjye maze iminsi nababona nkumbuye ku gisenyi nkumbuye ku kibuye nkumbuye ibi byose nanjye ndabikunda ndabishaka ariko ntago mbiha umwanya cyane gusohoka kwanjye ni gake no kujya mu bandi kenshi ni gake usanga ntago navuga ko njye ntafite inshingano cyangwa ntakunda kujya mu bandi ariko ndeba ikingenze nike ubwo mwana amaze kumbwira ko sande ashaka nari yaranje kuburyo niyo ngize gahunda ya sande ndamujyana kuko abagomba kuba ari hano iruhanirwa iyo sande niye kuki ngomba kuyimyima se yarayinsabye niyo haba harimo ubukwe niyo haba harimo umurwayi niyo haba harimo aho ngomba kujya ndamujyana ndambwira ni nuturagenda kuko ni umwanya we yasabye ndumva rero buri kimwe cyose kisaba gahunda no kwipanga ntituzajye turindira ko abana bacu badusaba umwanya wo kubegera ikintu gikomeye nibaza ku cyo kintu igihe yakikubwiraga wahise wumva numvise binkoze ku mutima ndavuga ni why nanabyibajeho iminsi myinshi ngeze aho ndavuga ariko wenda nuko afite ubwenge afungutse mu mutwe ariko hari abandi babyihezamo kandi bakeneye uwo mwanya nyine n'uyu munsi arabimbajije ati ugiye hehe ko nzi kiri muri konje ndambanje gutanga ibisobanuro ariko nibyo kuko wa mugani abana bakeneye urukundo rw'ababyeyi rero ababyeyi benshi bashyize imbaraga cyane mu gushaka kubibatunga ni byiza ariko kumenya kubibaransa nibyo biteza ibibazo kenshi nibaza ko waramutse ugaburiye umwana agahaga ukamushyira mu ishuri ryiza akiga ukamwambika neza ukamuha urukweto rwiza ariko ntumuha uburere ntacyo ubukoze ukahangayika no gushaka ibintu uzaha umwana wawe ejo n'ejo bundi ntumubone kuko atakiri kumwe nawe ari muri gara ari muri babandi bamuha keya bakazamuha itabi cyangwa bakazamuha ibindi ahubwo ni ukumenya kubashakira ubuzima ariko tukabaha n'umwanya ukanabimubwira uterega mba ndi muri ibi kugira ngo wowe umere gutya ariko byibuze mu cyumweru ntubure byibuze amasaha 5 byibuze one week ntumuburira amasaha 5 kandi babandi bashaka amasaha 5 ntayo babona nta nayo bafite hari umwe mu bantu bakuri twigeze kuganira arambwira ngo muri iki gihe ababyeyi basa nkaho batanye inshingano hari ibintu byinshi cyane tutarimo kwigisha abana twakagombye kubigisha ahubwo ugasanga imirimo yose yo mu rugo yahariwe abakozi kubera yuko udahari nyine wa mugani ngo unamwigishe cyangwa se niyo unahari ntabwo ufite uwo mwanya wo kujya kubimwigisha wowe biriya bintu bivugaho iki ni ubusirimu ariko nyine budafite shinge na rugero kuko nanjye abakozi ndabafite n'abakoresha sinatera ibuye abo ngabo babikora ariko mu by'ukuri njyewe nzi neza ko twakuze turerwa n'ababyeyi bacu wenda imibereho ye yakiriya gihe ntabwo ari nk'iy'ubu ngubu kuko abagabo bari responsable 100% akamenya ngo ngende umugabo mfite urugo mfite abana cya kindi gike n'abagore kandi bakanyurwa ariko abagore b'iki gihe twahawe inshingano zindi zitari zacu aho umugabo nyine yumva yuko agomba kugira 50-50 nibyo byamaze kubajya mu mitwe
icyo ni cyambere cyakabiri nabenshi ntibagishaka kwemera umugore utari responsable na wakavuga ati ngende umugabo yego ariko umugore nawe agomba kuba none uwa mugore nawe kugira ngo yubake cyangwa kugira ngo abashe ku kugera ku nshingano cyangwa se kugera ku cyo yiyemeje nawe agahitamo gukorera rwa rugo rwe bivuga ngo rero nababa bagore nabo sindi bubateriwe ariko ndaveba babandi bake ya 20% cyangwa se babandi babona kanya bakabikora nkana kuko byanze bikunze hari umwanya uri bubone waba besto bawe hari umwanya uri bubone wa WhatsApp group zirenga 10 kuri telefone yawe hari umwanya uri bubone wa Instagram hari umwanya uri bubone wo kumenya makuru cyane cyane twe gutuma muri showbiz uhaye umwanya showbiz Yeah, I gutaka guys. Sinzi abakwandikiye ibi, sinzi abagize gute, sinzi amakuru yakana ku yakana kugomba kumenya. Ni ngombwa uri umunyamakuru ugomba kuba update tugomba kumenya aho isigeze nubwo kandi waba utari umunyamakuru. Ariko ikintu cyitwa kumenya inshingano z'urubyaro rwawe mu gihe wagize amahirwe kuba urufite. Kandi warengaho ukabijugunya. Ndabizera neza ko abenshi bararegreta mu myaka iri imbere bararegreta cyane ubundi se umuntu yakagombye gutangira umubyeyi akagombye gutangira gutoza umwana ryari imirimo yo mu rugo imyaka akenshi ubu nagiye kuvuga imyaka itandatu kuko imyaka itandatu umwana utangira kumuha inshingano zingana nk'imyaka afite imyaka itandatu umwana w'umukobwa atangira kwimesera ikarisa akayipfubya kabuze ngo hari duze n'inzajugunya yapfubije ariko ukihangana yego sibyo ukongera ukamenya kumuha inshingano zo kwimesera udusogisi niba duhari yego kongera kumenya ngo niba hanga hamenetse amazi ntabwo uri buhamagare Claudine uri mu gikari zani torosha hanagura aya mazi ariko twe twabaye abasirimu cyane byose birakorwa na babandi babarera kandi abana tuba turi kubangiza iyo umutoje gutyo rwo mukuzamuka ajya kugira imyaka 10 atagipfubya zakariso abasha kuyimesa akamenya ku mesa n'amasogisi agatangira aho n'ishati yigana kuko imyaka 10-11 sikajya muri secondaire ntabwo uzategereza ko azatozwa na internat mu gihe agiye muri secondaire kandi ntabwo ugomba gutoza umwana imirimo yo mu rugo w'umukobwa gusa n'umuhungu agomba kumenya ngo hariya haranduye agomba kuhacisha umweyo kuko twebwe twakuriye muri sosiyete ya kera cyane cyane ya kisilamu umugabo wasangaga protege umwana w'umuhungu ngo yego nta muhungu kubura nta muhungu ukora iki ariko uyu munsi twe turabona ingaruka zabyo ko nta muhungu ukora imirimo yo mu rugo ariko se keni ushobora kwibaza mu gihe wabyaye abahungu gusa bitekereza ko ushobora kufite abahungu bane mu rugo ntawe ufite wo gushyiraho umukozi cyane unabufite azavamo iki ngo rero umubyeyi mwana nagira imyaka 6 utangira kumutoza twatundi duki duki no kumenya inshingano kwe n'abandi hari ababyeyi benshi badukurikiye muri aka kanya bafite uruhare rukomeye mu kwangiza abana babo kandi batabizi azi ngo ni urukundo no kumutetesha ntago azi icyo agomba kumuha azi ngo agomba kumugaburira niba ari umusirimu ari umukire akamugurira PlayStation akamushyiriramo abonoma zose akamukorera kimwe nibyo ntago ari bibi twese turabizi ngo birwa bafite za telecommande z'abayizabo ariko noneho mugenera umwanya wo kumukoresha ibyo ugomba kumukoresha yo kumwereka ko hari ubundi buzima zabamo nibyo rwose aho kugira ngo uzisame wasandaze niwo ngoma yari arimo aravuga ni umuntu umwe mu bantu afite ubushobozi bwa mugani bwo kuba yakariza umwana we muri ubwo buryo nk'ubwo twavugaga ariko mu by'ukuri akavuga ngo ntabwo mbizi mu myaka iri imbere cyangwa se nzaba mpari cyangwa se umwana wanjye waziba afite ubushobozi bwo kwirihira uwo mukozi urumva rero ni ikintu gikomeye cyane ababyeyi bakagombye guhindura hanyuma se reka tube tuvuye gato ku burere bw'abana hari ingingo nshaka ko tuvugaho ubwire ukuntu wiyumva hari ikintu bakunda kuvuga ngo iyo abantu bakundana cyangwa se abantu babana ariko bataramura distance umwe ari hano ndari hakurya rura rukundo wowe urufata gute urarwemera wemera ko rubaho rurashoboka rurashoboka ariko birakomeye ni experience mfite birashoboka ariko birakomeye bisaba kwihangana cyane kuko bisaba ibintu bibiri kwihangana n'icyizere mutizeranye wasara
Ya, kuko ari gihe umuhamagara kuri telefone kuko ubuzima bwacyo giye mu bushyira muri communication. Yego. Communication itagomba gupfa. Iyo umwe rogishe communication birapfa. Ikindi cyakabiri kwihangana. Utabasha kwihangana nabyo ntago bishoboka na gato na gato na gato. Gusa icyo nemera cyo birashoboka kuko no buzima. None se ushatse umugabo agahita abona opportunity yo kujya kwiga. Kandi azamara imyaka runaka. Wahita usenya. Bishoboka. Cyangwa akabona opportunity yo kujya y'akazi runaka kandi bitarabakunda ko mushobora kuba mwajyana. Byose ni ubuzima. Kuko nta muntu umwe wanga kuba ari kumwe n'uwe kugira ngo bakore famiye. Iyo rero bidahise bikunda ntabwo bikunze. Ntago byoroshye bisaba Imana. Imana ibihagararamo cyane ugasenga ukavuga uti Imana shindo Satani. Ni nemera cyo nge nemera ko bishoboka. Birashoboka. Nubwo bigoye. Nubwo bigoye. Ubundi se bigoye gute? Bigoye nyine muri ubwo buryo urumva iyo utari kumwe n'umuntu wawe utari bubashe kumubona utari bubashe kuba hari ibishuko byinshi wahura nabyo. Ku myaka yawe aida mike cyangwa se kwirari ry'undi muntu cyangwa se ku mubiri wawe ushobora ko kunanira reka byose birashoboka. Nimpamvu navuze nti hashabo kwihangana ndetse n'icyizere. Kuko burya iyo utanamwizeye ukumva yuko byanze bikunze ari muri ibi nawe ukora ibidakwiye kuko ubuze ngo ni byo arimo. Cyangwa ngo ugomba kwizera kandi burya ikintu cya mbere ugomba gukorera umuryango wawe cyangwa ukunda ni ukumuragiza Imana ukavuga uti Mana no wawe mwitwa. Uriya nagaruka uzampungarurira amahoro. Nubundi ibyo ngibyo ashobora gukora hariya n'ubundi ashobora kubikora muri no kumwe ariko hariya nyine urumva iyo umuntu ari kuravuga ati simpari ntahari reka nkore ibi ngibi kuko adahari. Yego. Twa tu affects yo wenda tw'ubuntu mu bana communication utukuza urabona ko kundi nk'umuntu aratashye uratashye nimugoroba avuye ku kazi hari akanuzanye aravuze nshe kukana umuntu ugise ugafatwa n'akashe niba bona uvuze ntibisaba kwihangana kandi hakabona communication idahinduka nakubwiye ngo mbifite experience njyewe tubana amasaha 24 kuri telefone 24 ariko wumve ngo no uratambuka buri kuri telefone kuburyo ngiye nica no mu bantu nkabajije nkavuga nti kanyaraje ahamagare tuzamiye nange naratekeza kubamagara nyine nuko nibwo buzima yamaze kunshyiramo ubwo murahamagara no munsi wose ndabwiye ngo 24 oya vuga keretse iyo ndi kuri mikro iyo ndi kuri mikro ari gihajya hindirimbo nkabona arahamagaye niba wumva radio sinzi ibye kugira cyangwa se akamenya amasaha yangiye akazi saa 11 ndangiza ikiganiro n'imiro 5 telefone kabirasona ayigendaho uvuga ngo nta nahantu mba ndi buce ntago ndi umbwiye niyo naciye ahandi hantu arabimenya byamara kugera nka saa 12 uri mu rugo mpa abana tuvugane abana bakababaye abana nyine urumva ntago uri umbwiye ngo bari hehe muri iryo joro kuko nunamubeshya biraba ubaho usaba uruhushya urabona niva ku kazi ndaca mu mujyi kuko hari telefone yanjye yagize ikibazo nubwo mu buzima ngiye mbayeho kandi namaze kubimenyera namaze no kubyakira kandi icyo bintwaye noneho saa moya n'igice yamaze gusiye tumaze abasilamu dusenga gatanu hari isengesho rya nimugoroba rya saa moya n'igice no mu rugo bakunda kunsereza iyo nsohotse gusa munsi y'igiti telefoni zirafata ku gutwi basi reka nijya karya saa sita binjira mu buriri nubwo buzima nyine niyo communication we yamaze kurema moko wenda nuko yikorera ariko hari utabishobora kuko either yiga cyangwa afite akandi kazi we yikorera niba yicaye aho ahakorera yikorera ku giti cye ari kuri telefone. Aba bana nawe bamaze kumenyera aba bana nanjye bamaze kumenyera. Nicyo kintu yamaze kundema niba yaragikoze kugira ngo kandi akenshi noneho ikoranabuhanga ryateye hari igihe abahamagara video call hari igihe iba ari audio ariko nyine narabyakiriye kuko ku giti cyanjye nanjye ntacyo bintwaye. Iyo telefone ibaye offline iyo wenda yazimye cyangwa na internet mfite cyangwa ipfuyeho gato ahamagara umwana kugira asigaye banambwira ngo umva dukunda gukoresha terime zo muri kati umva musaza jya umubwira iyi telefone ni iyanjye we eyida ntahari n'ibyo buzima biriya dushyize mu buzima bwa stress za telefone urihe maze ngeze aho ngo ndabimenyera mbere ariko byarakujennye
byaranje niyo kuko sinari mbizi uko bishoboka numvaga nyine arahari niba mu gitondo twavuganye ngo ngiye ku kazi namusuhuje mvuga birahageze nimugoroba bagezeho ngarambwiye ati no amasaha 12 naza huri ntazi icyo gukora ntazi iki abikuramo gutyo ku buryo nta gap ijya ibamo bivuga rero n'abandi babishobora bigakunda ariko kandi bidakunze icyambere n'icyizere no kwihangana ahubwo ndibaza ubwo buryo abantu benshi uzi impamvu nakubajije iki kibazo nuko nzi ko warufiteho experience kuri byo puis hari n'abandi bantu bigeze kubimbaza mu kungisha inama ambwira ngo umugabo waba muri Canada wari mu Rwanda byamunaniye yananiye rero guhuza ubwo buzima birahari kuko ngiye mfite n'abacuti n'abavandimwe nabo babayeho ubwo buzima noneho ngiye byibuze ni na hafi wenda ashobora kuvuga ni uretse kino cyorezo cyateye gutravelinga byari bigoranye ariko ubundi kidahari akenshi yabagaza nkagenda ariko nk'abo ngo muri Canada cyangwa mu bihugu by'i Burayi n'icyo usanga bigoranye kubera ko bagomba kugira amezi runaka niyo mpamvu mbwira niyo bisaba kwihangana no kwizerana nta kindi nta n'ikindi na kimwe kirimo uretse gusenga byose ko bitura Imana aha ubwo abantu bafite impungenge z'icyo kintu zo kuvuga ngo wenda umuntu ari nk'umuntu wenda umwaka kandi dukurikiye ufite nk'umuntu uri muramusaba ko babana nta mpamvu yo kwanga kuko rwose ni ubuzima n'uzi ko ushobora kwemera uri hafi yawe mwiganye mu bana muturanye zwo muzabana amasaha 28 mwamara kubana akabari bwagenda n'uzi azajya kugenda umwatsi divorce ntibishoboka ntabwo bishoboka ko birabaye mumaze kubana kandi buryo no kujya kuba hanze y'urugo rwawe ntago nizera neza ko ari ikintu kibi cyangwa agiye kwera ku bushake agiye kwera ubuzima kandi akenshi ni igihe ari opportunity yanyu kugira ngo muzabeho neza kugira ngo ajye gushakisha ubuzima nawe ushakisha ubuzima aho ngaho uri ariko the end of the day muzahure kandi mugomba kubaho neza bivuga ngo rushobora kwiringira aho ndi mu bana muzabana uzi ngo muzabana imyaka myinshi uyu nguyu rero kuko ahari nta hazajya bibi ngombwa se ko ahita yoherezwa muri Sudani guhagararira u Rwanda cyangwa koherezwa mu busima bw'amahoro cyangwa akajya kwiga wahita uvuga uti uragenda umpaye divorce ntibishoboke byose ni ubuzima umuntu agomba kubyakira kandi akihangana donc abantu bari muri urwo rukundo barugumemo banabikore neza ahubwo bizerane bihangane ariko kandi basenge cyane yego okay murakoze cyane ndibaza yuko abantu bari mu bihe nk'ibyo ngibyo hari ikintu babashije gukuramo kandi mu by'ukuri ndibaza ko biri buze kuza kubafasha reka ngushimire cyane rero Tijara wakoze cyane mwakoze cyane Imana iguhe umugisha wakoze ku mwanya wawe waduhaye twizere ko n'ikindi gihe nta kibazo ngenda hari igihe cyose mba mpari mwakoze cyane mwakoze cyane namwe mwari mukurikiye ibiganiro byacu byo kuri Host TV Show mukomeze mwibuke gukanda like share na subscribe mwakoze cyane mukomeze kugira ibihe byiza bye.